kampani yazaga kubitora nabwo ikiza kubitora natwe twayo ikibazo bafite bwana Sibomana Emmanuel umukozi wa restora Smart iherereye mu mujyi wa karere ka Rwamagana ndetse na mugenzi we Mukamuhigirwa ukora muri restora Active nayo iherereye mu murenge wa Kigabiro mu mujyi wa karere ka Rwamagana bavuga ko bugarijwe n'ikibazo cy'umwanda kuko bishyuye kampani yitwa Agruningize kubatwaririye imyanda ngo iyijyane mu kimoteri giherereye ahitwa Inyarusange bakaba barategereje ko baza kwitwara bagaheba ikibazo kiraboneka ko ari umwanda ariko natwe kampani yazaga gutwara umwanda nago ikiza twayoboye ikibazo nabo bagize kampani tuyishyura ku kwezi na kwezi na kumwe tubarimo twareshyuye turategereza ntago baza kwitwara iyo myanda twifuje kumenya niba kampani Agruni yarahagaritse gutwara imyanda mu maresitora gusa maze dusura urugo rw'umwe mu baturage bo muri uyu murenge wa Kigabiro atubwira ko nawe adaheruka kubona abakozi ba Agruni baza gutwara iyi myanda imyanda twari dufite nyine kampani dukorana nayo yitwara none ntiheruka kuza ntituzi ko byagenze Agruni kuba iyi kampani itari gutwara iyi myanda ngo iyijyane mu kimoteri hari ingaruka biri kubageraho bakaba bafite impungenge ko isazi ziva kuri iyi myanda zajya ku biryo by'abakiriya ba resitora zikabatera indwara bakaba ariho bahera basaba ko basobanurirwa impamvu iyi myanda idatwarwa kandi barishyuye isazi nyine zateza mikorobe zikanduza n'abakiriya baza kurya nuko nyine baza tugakorana inama tukamenya aho ikibazo kiri bakatubwira uko bimeze imyanda se ntuzi kugitera uburwayi waba bafite imyanda ingana cyangwa n'uburwayi bubure n'ayo masazi n'icyo abatumaho bari ikibazo nyine twasaba ko mwatubariza niba bagikora nimba yarahagaze ntituzi uko bimeze ubuyobozi bwa kampani Agruni buvuga ko rwiyemezamirimo ucunga ikimoteri cy'akarere ka Rwamagana yabasabye ko bazajya bazana imyanda ku kimoteri ari uko ivanguye ni ukuvuga ibora ukwayo ndetse n'itabora ukwayo kandi ngo abaturage bo bayirunda mu ngo zabo itavanguye bwana Mitari Diogene ni umuvugizi wa kampani Agruni Gurupu yaratubujije ndetse niyo twavanguye yarayitubujije rwose arabyanga n'ubuyobozi bw'akarere burabizi iki kibazo twarakibahaye ndetse twaranagarutse tukibwira na ruha amabaruwa arahari kugeza ubu ngubu tuvuze ko mutagitwara imyanda twaba tubeshye uvuze ko tutagitwara imyanda kubera ubushake cyangwa kunanirwa cyangwa ikindi cyabaye waba ubeshye ariko uvuze ko imyanda idatwarwa kubera izo mbogamizi ebyiri zigomba gukemuka ntabwo waba ubeshye ku murongo wa telefone twagerageje kuvugisha Gumiriza Emmanuel rwiyemezamirimo ucunga ikimoteri cy'umujyi wa Rwamagana maze ntiyifuza kugira icyo dutangariza ndetse n'ubutumwa bugufi twamwandikiye ntiyabushubije umunyamabanga nshingwabikorwa w'akarere ka Rwamagana bwana Kakoza Henry avuga ko bagiye kumvikanisha rwiyemezamirimo ucunga iki kimoteri ndetse na kampani ya Agruni kugira ngo iki kibazo gikemuke ni ukumvikanisha Agruni n'uwatsindiye isoko ufite ikimoteri ku buryo Agruni nawe imenyesha kuyimena ku ruhande none akayirubana aho ngaho mu kimoteri bisa n'ibyumvikana ko kugira ngo iki kibazo gikemuke ari uko abaturage ubwabo bakwemera kujya bavangura imyanda mu ngo zabo cyangwa bakongera amafaranga bishyura iyi kampani yitwara kugira ngo ibari yibavangurira iyi sosiyete Agruni ngo ifite amasezerano yo gutwara imyanda iva mu murenge wa Muhazi uwa Muyumbu ndetse n'uwa Kigabiro yombi yo mu karere ka Rwamagana Claude Karinda Flash TV nari mu karere ka Rwamagana.